Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza aho gukunda amakuru n'ibiganiro bitambukano kuri Iris Rwanda TV. Twizere ko umeze neza. Niba utameze neza kandi wihangane, muri ubu buzima niko bigenda. Uyu munsi biranga ariko ejo biba bizakunda. Kora cyane, wibuke gusenga, byose bihira abasenga. Nitwa Jean Bosco Bayisenga, nkuko nabikubwiye iyi ni Iris Rwanda TV. Tuzanye amakuru agezweho by'umwihariko ari gutrending, ni amakuru aba ari kugenda trending hano mu Rwanda. Umwarimu kazi yigira icyizere ava mu karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru, uwitwa Jean Darike rwose akaba yamaze kugeza kandidatire ye muri komisiyo y'igihugu y'amatora ku mwanya w'abadepite mu cyiciro cy'abagore. Uyu yaje na moto ahetse umwana n'igitenge, muri kubibona ku mashusho, yatunguye benshi rwose. Abantu benshi bati ibi ntabwo bibaho, ibi ngibi ni icyizere kirenze. Dore muri kugenda mubona amashusho aho yari yiteguye gusinya, nyine arimo asinya anatanga amafoto abiri magufi. Urabona ko rwose ni umugore wifitiye icyizere, umugore ubona ko nyine ari umunyacyaro. Nyuma ya Miss Josiane wigira icyizere akavuga ati njye ngiye muri Miss Rwanda, none n'uyu nguyu yaravuze ati njyewe ngiye kuba umudepite. Ni umugore w'umwarimu kazi ukorera imirimo ye usanzwe anavukira mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Burera. Ndaje nkubwire byinshi bitandukanye urugendo rw'uyu mugore wigiriye icyizere. Ariko reka mbanze ngusabe gukora subscribe niba utarayikora, ariko kandi niba waranayikoze wibuke gufungura notification kugira ngo ujye ubona amakuru n'ibiganiro byose dutegura hano ubibonere ku gihe. Nitwa Jean Bosco Bayisenga, ikaze ku buryo burambuye muri aya makuru. Aho umwarimu usanzwe wigisha mu rwunge rw'amashuri rwa Butete ruherereye mu karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru, Nyiramahirwe Jean Darike yashyikirije komisiyo y'igihugu y'amatora kandidatire ye ku mwanya w'abadepite mu cyiciro cy'abagore. Nyuma yo gutanga kandidatire ye, yagaragaje ko yiteguye kwegukana umwanya w'abadepite 24 b'abagore, kandi ko afite icyizere cy'uko azabasha kuzuza inshingano kuko yabaye mu myanya itandukanye y'inzego z'ibanze. Yagize ati hano magejejwe no gutanga kandidatire yanjye ku mwanya wo guhagararira abagore, icyabinteye nuko nahoze mu nzego z'ibanze, by'umwihariko nahozemo mpagarariye urubyiruko. Biba ngombwa ko ibitekerezo twagize icyo gihe nk'urubyiruko dukwiye kubishyigikira, bigakomeza bikazamuka bigafasha abantu bakuru. Uyu yakomeje agaragaza ko ibyo byatumye yifuza gutanga kandidatire ku mwanya w'abadepite ariko anyuze mu cyiciro cyihariye cy'abagore. Yagize ati icyiciro cy'urubyiruko rero narakirenze, ubu ndi umugore, ni ari nayo mpamvu nahisemo gutanga kandidatire yanjye muri icyo cyiciro kugira ngo nkomeze gukora ubwo buvugizi ngo dukomeze twiteze imbere turangajwe imbere na Paul Kagame. Nyiramahirwe wageze kuri komisiyo y'igihugu y'amatora ahagana 5:00 kuri uyu wa 21 Gicurasi 2024 ahetse umwana mu mugongo na kandidatire ye mu ntoki, yagaragaje ko yiteguye gutsindira umwanya akinjira mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Nyiramahirwe Jean Darike asanzwe ari umwarimu w'imibare n'ikoranabuhanga mu mashuri yisumbuye guhera mu mwaka wa mbere kugeza mu mwaka wa gatandatu. Yakomeje agira ati kuva mu bwarimu nkajya muri politiki ni ibintu bishoboka kuko ntabwo ubudepite bisaba ngo ugomba kuba warize ibintu runaka. Icy'ingenzi ni icyo wamarira abaturage n'u Rwanda muri rusange. Yagaragaje ko nubwo asanzwe ari umwarimu yizeye ko mu gihe yaba abonye umwanya wo kwinjira mu nteko ishinga amategeko azabishobora. Ati nzabishobora cyane kuko nabibayemo mpagarariye urubyiruko, nabaye no mu nama njyanama y'akarere ka Burera icyuye igihe, by'umwihariko njyewe urumva ko ku bijyanye n'umurongo n'icyerekezo by'igihugu ndi tayari. Niyo mpamvu nshaka kugira ngo umusanzu wanjye ube wakomereza mu badepite. Yagaragaje ko nagira mu nteko ishinga amategeko azakomeza gufatanya n'abandi guharanira kuzamura imibereho myiza y'abaturage binyuze mu nshingano z'inteko. NEC iteganya ko kuva kuwa 14/2024 hazatangazwa kandidatire zemejwe burundu mu gihe kwa 22/2024 kugeza kuri 16/2024 hazatangira ibikorwa byo kwiyamamaza. Biteganyijwe ko kandi kwa 29/2024 hazatangazwa liste y'itora na kuka, kwa 14/2024 hakaba amatora ku banyarwanda baba mu mahanga, naho kwa 15/2024 hakaba amatora imbere mu gihugu. Kwa 16/2024 hateganyijwe amatora y'abadepite 24 b'abagore, 2 bahagarariye urubyiruko n'umudepite umwe uhagarariye abafite ubumuga. Ngaye nguko rwose madamu, muri kugenda mubona amafoto
yishimye cyane. Ni umudamu rwose ubona ko yari ahetse umwana we, aravuga ati ntabyo kuzana ibintu byo kuvuga ngo ndashyiramo ubusirimu bwinshi, nta oya, ngomba kuza uko meze. Yari yakenyeye igitenge neza, umusatsi we yawusokoje neza, akamarete keza yanajyanishije, ubona ko rwose ngira ngo muri kubibona afite akanyamuneza rwose, arimo aseka avuga ati njyewe kandidatire yanjye ndayitanze, ni n'umusirimu, yambaye agasaha keza, udukweto twiza, ngira ngo muri kubibona. Ni umudamu nyine ubona ko yisobanukiwe, urabona ko ari n'umudamu wubatse nyine, urabona ko afite nyine n'impeta. Afite n'impeta rwose uramubona, ngira ngo muri kubona ifoto asohoka aho nyine mu nyubako yari ari. Urabona ko nyine ni umudamu wifitiye icyizere. Uyu mudamu rero akaba yamaze gutanga kandidatire ye rwose kuri uyu mwanya wo kuba yaba umudepite. Tugakuramo irihe somo rero? Tugakuramo isomo ryo kuvuga ngo niba ufite ikintu wumva wamarira sosiyete, niba ufite ikintu wiyumvamo wumva ko nyine wakora, why not utagikora? Kubera icyo utagikora kandi ukagikora ugikunze. Nk'uyu mudamu yavuye mu karere ka Burera ahasanzwe akorera, araza, ni umudamu witwa Jeanne d'Arc nabikubwiye, araza azana kandidatire ye. Aka kanya hari abadamu benshi, hari urubyiruko rwinshi, hari abantu benshi bafite ikintu bamarira sosiyete, ariko cya kintu cyo kwitinya ko nk'uyu yatinyutse. Mani ndagira ngo nkubwire ngo hari abantu benshi babayeho neza kukurusha aka kanya, kubera ko atari uko bazi byinshi kukurusha, ahubwo ni uko batinyutse. Ni ingero nyinshi, cyane cyane noneho nk'abantu b'abadamu, abantu b'urubyiruko nyine bakiri batoya, abadamu ni abantu cyane muri iyi minsi rwose. Iyo akoze ikintu ni umuntu ushyigikirwa na leta, ni umuntu leta iba yitayeho, kubera leta ibivuga iti ni ikintu kidasanzwe. Ni ikintu kidasanzwe kubona umwana w'umusore cyangwa w'umukobwa yiyamamaza cyangwa se atekereza kugira ikintu amarira sosiyete. Ni ikintu kidasanzwe, leta ikavuga ati ni ikintu kidasanzwe kubona umuntu w'umudamu w'umwarimu wo mu karere ka Burera ahaguruka akavuga ati njyewe mfite umusanzu ngomba guha igihugu cyanjye. Mbene abo bantu usanga bashyigikiwe, ndetse rimwe na rimwe usanga banagendana n'amahirwe gufashwa no mu bundi buryo ubwo aribwo bwose, uba usanga nyine ari ibintu byoroshye cyane. Rero niba ufite ikintu rwose uba wumva wamarira abandi no mu buzima busanzwe, ntukitakarize icyizere, ahubwo jya ubikora ubikunze. Ngaye nguko Madame Jeanne d'Arc, uyu akaba yamaze gutanga kandidatire yiwe rwose, akaba yamaze kuyigeza mu kigo cy'igihugu nyine gishinzwe gutegura amatora NEC. Kuri iyi nshuro rwose uyu mudamu akaba yateye intambwe abimburiye abandi badamu ku mwanya w'abadepite. Turabona n'abandi, wowe icyo usabwa ni ukugumana natwe kugira ngo ikintu kijyanye n'itora cyose ujye uba uwa mbere mu kumenya amakuru. Apana bya bintu byo kugendera mu kigare ngo amatora ntuzi gahunda ntuzi iki, ibyo byose uzajya ubikurikira hano kuri Iris Rwanda TV, ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye, amakuru agezweho mu gihugu. Nk'aho mu kanya ngiye kukubwira inkuru yibereye mu karere ka Muhanga uyu munsi, mana ibintu byabaye n'akumiro, abarimu babiri barakekwaho gusambanya umunyeshuri. Iyi nkuru mbaye nyibitse, ndaje nyizane mu kanya, mubanze murebe iyi nkuru y'uyu mudamu, mukore subscribe, mufungure notification kugira ngo inkuru ngiye kurekura operasiyo y'aba barimu bakekwaho gusambanya abana b'abanyeshuri yose nayo nze nishyire hanze. Nitwa Jean Bosco Kabayisenga, ndagushimiye cyane.